ndabakunda cyane cyane reka mbabwize kuri rero muri kiri kureba ndetse filime yacu ndagira ukurikire umubwire ukuntu gahunda zimeze n'ukuntu ugomba kujya ubona filime zacu ndetse biroroshye cyane ugiye kugica hano kuri izi nimero zacu 0788 79 2391 niho uzajya ubasha kuba wabona filime zacu mu buryo bworoshye ndetse cyane nkingi yiswe ndetse The Hidden Secret Ini filime ndetse ya Nevo ndetse na Albu aho bari bageranye amasezerano ateye atya yo kugira ngo ndetse uyu ndetse Neva azahereze ndetse mama wa Albu urugingo je cyangwa se kimwe mu gice cy'urugingo rwe bazamukuramo bakaruhereza mama w'uyu musore ndetse uri wifuje kugira ngo mama wazakire ariko nanone Neva akaba yifuza $500,000 by'idolari bakabikora mu buryo bw'ibanga bagasezerana mu buryo bw'ibanga ndetse nta wundi muntu ubashije kuba yabimenya ini seri y'ubwenge iri guca ibintu byongera iminsi yo kubaho ndetse uyu Neva nawe bagakora procedure yo kugira ngo bakuru ubukwe ndetse nta wundi muntu ubimenye ndetse ari gina umusore utabimenye kugira ngo bazabigaragaze ko ndetse ko uyu mugore agiye kumuhereza urugingo mu buryo bworoshye cyane ini filime yongera iminsi yo kubaho ni seri y'ubwenge ushaka gukomeza kuyireba abayirebye abandi baranisoje niba ushaka gukomeza kuyireba uraza kwishyura amafaranga asabwa yonyine maze tuyiguhereze utangira ududube nk'abandi bose tutangira tuyiguhereze iyi filime yongera iminsi yo kuba mwabantu mwe ndababwira ukuri njye William the Future niwe uzajya uyikura kuri izi nimero zacu 0788 79 2391 kuri WhatsApp cyangwa se ugaca kuri Telegram yacu iyo utabasha ku accessing abantu hose uca kuri Instagram yacu none William the Future ukajya uyitubasha no kuyitumenya ni ze filime na MSR y'ubwenge yatangiye kuza cyane cyane kuko dufite na WhatsApp business ubasha kuba wabona ugabona filime zongera iminsi yo kuba nyinshi cyane filime nyinshi cyane tuba twazanye za buri munsi sisoka buri munsi umunsi kuwundi niho dusohora filime zongera iminsi yo kuba muri The Future Entertainment rero ushaka gukomeza kureba izo filime n'ubwo buryo uyigezeho itunabona kataloge izo filime nyinshi ukagenda uhitamo iyo isemo bagita bayikoherereza ugatangira kureba mu buryo bworoshye cyane hariho ntabwo ari izi gusa ntabwo ari The Hidden Secret hariho n'izindi nyinshi cyane cyane nk'ifilimi igezweho uyu munsi uri kureba The Games of Fire mu kanya gato cyane nayo ndaje mbabwira ukuntu imeze n'ukuntu iteye ndetse n'uburyo ki wayibona mu buryo bworeje cyane ndetse nayo wahita uyibona muri The Future Entertainment n'abaza abandi bashitswe za zindi za mbere twabahaye harimo ndetse nka The Internal Love and Spy filime y'ubunetsi ndetse yuzuyemo ubwenge bwinshi iri na action filime ikubita ndetse tugakurikizaho niyo bita The Hero in Love y'urukundo cyane tugakurikizaho n'indi The Pain of Love The Raven Destiny izo zose ni filime uti wigeze ubona abazibonye barazibonye ndetse abacitswe ubuzururushye na amaseri meza y'ubwenge yo muri The Future Entertainment tugenda twahereza buri munsi kuyashaka rero akora ibyo bisabwa yoshyira amafaranga asabwa yonyine agatangira kujya areba ndetse izi filime biroroshye cyane iyo ushaka kugira ngo urebe amasampo ya filime z'ubwenge uca kuri Telegram yacu naho ugenda wandikamo izina ryanjye ni William the Future kuri Telegram ugahita winjira ndetse muri chaine yacu niho usangamo amaseri menshi ukabonamo amasampo ndetse cyangwa se ugahita uca kuri YouTube channel yanjye munsi YouTube musi muri video uri bubone kuri YouTube uraza kwabona link ya sample ya video ya sample episode ya mbere uhita ukirikaho ndetse uhita winjira ndetse no muri system yacu wishyura amafaranga make asabwa kuko uwandikira kuri izo nimero nta mafaranga agiye gutanga byo azajya byihorera n'ubundi ugiye kugura filime n'uzajya utwandikira handikira umuntu ugiye kugura filime nta mafaranga ugiye kuduhereza n'uzajya utwandikira ntabwo ibyo tubishaka iyo ushaka ibindi bintu byo kudufana n'ibindi byishyuca kuri Instagram yacu ari utanga ibitekerezo byawe na comment ibitekerezo ntabwo tubyakira kuri WhatsApp ibitekerezo tubyakira kuri Instagram honyine kuri WhatsApp ni WhatsApp business ni ukorera business dukorera business yo kugurisha amafilime gusa twakira abakiriya bacu no kukwinjiza muri system kugeza ujya ureba buri munsi kuko nta filime y'ubuntu nta gasobanuye k'ubuntu ndagira ngo byose mubimenye niyo mpamvu rero bakubita filime zongera iminsi yo kubaho ndagira ngo mujye mureba buri munsi niba ushaka kujya ureba filime zanjye n'ubwo buryo bikundamo ndetse n'ahandi uzigira ubona gasobanuye k'ubuntu naba nkwibeshye
naba nkubeshye rwose reka dukomeze tududu bibando banje ndabukunje cyane ukora ibyo bisabwa byonyine wishyira kuri nimero zagenwe 0788 2921 3911 zinambaruyeho niho utangira kubona filime z'ubwenge kandi zigezweho zijyanye n'igihe ndabukunda cyane ubwo tuzi tubonana ndetse no kuzindi filime no kuyindi season ikurikiraho yari season ya mbere ndetse kuri filime The Hidden Secret season ya mbere warangiza kwishyura ugabwa n'indi season igezweho pakuba wiyandikishije cyane ku kwezi ku mwaka buri munsi byose amafaranga yose usabwa urishyura muzo tugatangira tukakududubya koko ndabukunda cyane.